divorce meze gutya urugo rumeze gutya buriya iyo umuntu ahuye nundi ni nk'uwafatana agakira gukora n'agakira gukora yanze agafatanyisha gutya kora igafata buriya kujya muvugana kujya murarana kujya muri kumwe kujya bujya mu mwafatanye rero ikibazo mugiye gukora divorce rero ni ugutandukanya ibintu birimo kore hano bibi uzi rwurugenda uragerageza ubice ariko iki kirajyana n'ikindi mbese buriya ntawe usigara wenyine harantu wagira ngo divorce niyo the best solution n'ingo zishobora gusenyuka kandi zuriye ku kantu k'amafuti icyo bibiri ivuga kuri divorce ntabwo ivuga buri muntu wese ngo nakwiye gutandukana twongeye kubasuhuza bene data mu badukurikiye muri uyu mwanya ndibwira ko tutakiri abashyitsi cyane ku bantu tumaze kumenyerana tubana muri ino gahunda y'iki kiganiro ino turiyo sinzi niba navuga turiyo cyangwa se ubufatanye bwa batatu tumaze kubumenyera njyewe nitwa Sergeze Pamphile iburyo bwanjye ndi kumwe Alice Rugere Ndenda ibumoso Dr Byingiro Samuel tukwivuze kubera ko bikwiriye ko twivuga ngo n'urugo rutakwishyitsa umushyitsi ntiruba rugukunze kandi nanone kwivuga ntabwo bidutera isoni ushobora kuba urwa mbere tubonye cyangwa se dusanzwe tumenyeranye muri ino gahunda twashyizeho iki kiganiro by'umwihariko ku kubaka umuryango muzima nk'itorero ry'uyu munsi n'ejo ndetse ari naryo Kristo azaza gutwara nagira ngo tutangire dusenga tuze kuguruka kuri topic y'uyu munsi Imana duhana umugisha ndaza gusaba Mama Alice ari we dusengera twinjiye mu kiganiro cy'uyu munsi Mana turagushimye kuri Imana nziza tugushimye kuguha umwanya mwiza uduhaye ngo twongere tuganire ku byakubaka keneye ubwenge buguturutseho tujya tubona uburyo yagiye ubwenge ba Salomo biri kambwira ngo mu bami bamubanjirije n'abamuherutse nta wagize ubwenge nk'ubwe natwe turumva igihe nk'iki dukeneye ubwenge kugira ngo tubashe kugira umumaro muri iki gihe ngwe nubane natwe uyobora ibitekerezo byacu ndetse uyobore n'abazadukurikira mu izina rya Yesu amen ushobora kuba urwa mbere dukurikiye twatangiye turebera hamwe uko umuntu yategura urugo kuko tuzi neza ko urugo ubuzima bw'ababantu cyangwa urushako ko dukoresheje ijambo urushako mu bantu ni hagati y'umugore n'umugabo twabonye ko ushushanya itorero ushushanya ubuzima bw'itorero na Kristo hanyuma tukiga uko dushobora kubitegura twabonye ndabikwibutsa kugira ngo niba utarabibonye isura inyuma ujye kubireba tubona ukuntu umuntu yarambagiza tubona ukuntu umuntu yategura ubukwe n'urugo hanyuma urugo twarwinjiyemo mu kiganiro giheruka tubona inkingi eshanu zikomeye mu Kristo yakubakiraho urugo rwe n'undi muntu usanzwe kamutara mu Kristo akazagira urugo rwiza Kristo akazarindaza umugore n'umugabo bakibana mu rwa rukundo ruryoshye ruhora rukura cyangwa rutoshye nk'urwo bari bafitanye muri fiancaye abantu benshi bibeshya ko umusore n'umukobwa cyangwa abasheri ari bo bagira urukundo rukomeye kuruta abagabo ariko mu by'ukuri ni ukwibeshya nukwibeshya rwose icyo bikorwa abo bashaka kugaragariza abantu cyane nk'ibigurumanira abantu kuko baba batwarwa n'ibintu byinshi no gushaka kwemezanya na kuko nabyo yo kompetisi birimo ariko tubona inkingi umuntu yakubakiraho eshanu zikomeye yakubakiraho guruka zakomera uyu munsi rero ndifuza ko aba batumirwa bari butuganirire ku bibazo noneho za nkingi zirahari zirahari ndacyashaka kurwana no kugira ngo inkomeze n'iriya ariko kandi isi yabaye mbi irahinduka n'imibiri yacu ubwayo irahinduka ku buryo hari ibintu ushobora gukorera umuntu bitewe na eta cyangwa n'igihe umubiri urimo nubwo yari yankingi ariko umubiri ntumwemere kwakira ibyo bintu cyangwa se ibihe umuntu arimo ntibimwemerere kwakira bya bintu biragoye rwose guhereza umugabo wawe ururabo hari abakomisiyoneri n'abajenti ba banki baje guteza inzu ururabo bashobora kutarwakira kandi koko rwari rukwiriye nkibaza Dr ndetse na Mama Alice kuko uko mutubona gutya tuno mu byiciro bitandukanye by'urushako ngiye mutoya mu rushako ariko dokitera nkurikiraho Mama Alice wafite na bumushize nawe babwiye ko usibye no kuba akora ibiganiro byiza gutya yanakubera nyoko bukwe cyangwa so bukwe vuba cyangwa mu minsi iri imbere
ni bihe bibazo bikomeye bikunze kugaragara mu ngo z'abantu aha ndashaka kuvuga dukurikirwa n'abakristo ariko dukurikirwa n'abantu atari abakristo kandi nifuza ko nabo tubaha ikaze mu kiganiro cyacu nubwo dufite intego yo kubahindura nk'uko turi yego ibyo twemera ibyo twifuza ko namwe mwemera hanyuma bamaze kwemera nk'ibyo twemera turakomeje ugereranyije mu ngo umaze kuganira nabyo kuko nabonye ari abantu bera marene muri experience waba umaze kubona mu bantu washyingiye mu bantu muganira bingo ubona ari nk'ibihe bibazo bikomeye nanjye wateguye ikiganiro ryo nateguye ariko ni nk'ibihe bibazo bikomeye abantu binjiramo biganatuma za nkingi ubwazo zisenya nta nozikozeho murakoze ntabwo byose ndibuze kubivugaho ariko hari ikibazo cya mbere nakunze kubona ba bantu babiri bahuye bagenda baturutse ahantu hatandukanye bafite imico itandukanye bararerewe ahantu hatandukanye noneho uko kuntu bakuriye ahantu hatandukanye mu mico itandukanye noneho wari n'abantu bakiri fresh bashya rwose hari ikintu twakunze gukomozaho kivuga ngo akenshi umuntu avuga ati wowe Imana ishimwe hano mu rusengero nkunze kuyibona nkabona abajene bishimye ngo uziko runaka yerekanwe mu rusengero tukavuza ingoma tukamwakira ariko abenshi nyine akabatekereza kugeza hahandi yo Imana ishimwe imuhaye umugabo Imana ishimwe imuhaye umugore ariko noneho ba bantu bagiye kubana kwa kundi bafite imico itandukanye bavukiye ahantu hatandukanye bafite connaissance n'ubumenyi butandukanye akenshi icyo gihe bijya bigorana ari naho bisaba kwa kundi wavugaga nyine kundi hagombye kuba marene uri hafi hagombye kuba marene ubifite ku mutima uri hafi kugira ngo atege amatwi nihagira n'akabazo kaza kuvuka ze kugakemura kuko nasanze harimo n'ingo zishobora gusenyuka kandi zuriye ku kantu k'amafuti hari umuntu wigeze kugira akabazo koroheje nakita koroheje nyine ngo baramubwiye ngo iyo umugore yabyaye nyine ngo umwihore ngo umunda ye haba hatonekara ngo haba harimo ibisebe nk'umwaka ukaba washira akaba ari ayo mabwiriza bamuhaye nabyo bikaba byaba ikibazo atazagira umuntu umuba hafi wenda umugira inama icyo kintu kikaba cyagera kure ubwo ibyo ngibyo bindi ni ibintu navugaga handi twakuriye amakuru dufite ku rugo icyo ngicyo ni kimwe none ikindi kibazo kijye kizamo cyane ni ikintu cya communication kuvuga kuganira umuntu umwe avukira ahantu bavugira ibintu byose muri salo baganira bivugira undi akaba yarakuriye ahantu baceceka yababaye ntavuga yishimye ntavuga ba bantu bafate bose bahuze communication nabonye ari ikintu gikomeye kuko umwe aravuga ati se nutavuga kubabaye mugenzi wazabwirwa n'iki ku kintu cyakubangamiye mwese muracyari bashya mugeze mu rugo umwe arababaye aracecetse ngo harimo ushobora kubabara ngo n'icyumweru kigashira atavuga icyamurakaje kandi bose ari abakristo bajya mu ijuru abyuka agenda n'undi agenda ariko icyo kintu kizagira ubwo rero wenda nubwo hariyo n'ibindi bibazo byinshi ariko communication cyangwa se kuganira uburyo bwo kumenya uko baganira icyo ni ikibazo cya mbere nicyo kintu cyo kumenya ko twavukiye ahantu hatandukanye ngo buri wese agerageze gushaka kumenya mugenzi we twavuze ko muri fiancé nubwo mwagerageza kumenyana ariko ntago byose ubimenye ngo rero no kuko mwageze mu rugo ntugiye kumubona umenye ko agera akara umenye ko yishima umenye ko agira ubugugu umva mu ngo umuntu asanga ibintu byinshi kandi umusanga wenda uramutse ufashe n'ikiro cy'ibirayi ukagiha umukene umuriro wakwaka urumva ni ya mateka twanyuzemo atandukanye ubwo rero bisaba ko habaho kwigana noneho mutuje mwageze mu rugo byavuye muri teori byageze muri pratique noneho ukamenya mugenzi wawe reka ako ngako ngasoza mvuge rimwe nigeze kubaza umuntu ko ndi bujye kuganiriza umukobwa ntimbwira ikintu cy'ingenzi ndi buze kumubwira bimwe bitanwe ni bride shara nababwiye ngenda nakunda kwa ko nkunze guhura n'iza abakristo arambwira ngo ugende umubwire ngo ingo ziratandukanye umugore w'imico myiza ngo amenye imico yo mu rugo rwe arambwira tugende umwigishe ko ingo zitandukanye kuko si copy paste buri rugo rwose rugera realite yarwo ugende umubwire ko ingo zitandukanye hari n'igihe umuntu erega abavuye iwabo afite uko yabonye papa we afite uko yabonye mama we
akabazi ko ibyo abonye waba ari byo ajyanye muri rwa rugo. Ubwo rero no kuba nyina atazi ko ahandagiye noneho hari izindi famiye bafite imico yaho barya kare cyangwa se barya batinze batagira uwo baha karibu batagira umuntu winjira muri sari wabo nayo mateka yose kuzayahuza akayamenya hanyuma akazayavanamo ikintu kizima kizatuma agira urugo rwiza. Ubwo wenda reka mbe mvuze ibyo ngibyo bibiri ibindi ndaza kubikomeza nyuma. Murakoze hanyuma nanjye reka mbe mvuze view yanjye na uko twagishije ne gutya nkuko nabivuze ni njyewe ukiri yangu muri marriage kubaruta noneho urumva na generation yacu isa nk'itandukanye ko nizanyu ho gato nabonye buri generation yose igenda izana utuntu twayo icyo ni kimwe mu bibazo bikomeye bituma ushobora kujya kuganira na sogokuru yakubwira ibintu ugasanga n'amateni wakoresha bwawe ntuyumva bityo nibyo bintu nk'ibigihari ntibigihari kuko nk'ubu umuntu nakubwira ati nyine hari imico ya kinyarwanda yakorwaga ugasanga uyu munsi n'ubu ntigihari ariko ikibazo gikomeye ndavuga ku byo kubyama generation ngiyewe tungana ngenda mbona muri generation zacu mvuge nibyo ngenda mbona muri generation ziturutaho kuko nari nzi ko ubundi ingo zisenyuka zakabaye abantu bakiri bato ariko biratangaje ko ubona umusaza n'umukecuru imyaka 60-70 badivorce uyu munsi ugasanga bari bamaze babendaga gukora yubire cyangwa se nawe azikoze ariko tujuro kadivorce bigaragara ko inzira zose twacamo n'ubundi igisenya urugo ni satani inzira ibindi andi mazina yose twabika ubiri inyuma nyagabyo gitero ni satani ariko mu hari abantu mu makupra kiri mato usanga bamaze kuva ku munsi wa mbere kugeza nko mu myaka 5 bagifite ikibazo cyo kudahuza ntibumvana umugabo ntakurwa ku ijambo umugore afite ya mico nubwo za nkingi buri wese agerageza kuzikipinga ariko ugasanga nyine hacyarimo cya kibazo cyo kuvuga ngo ibi biteye gutyo biteye gutyo. Ikindi kibaho gikomeye imiterere y'imibiri y'abantu kuba ndi umugabo undi ari umugore harimo abantu benshi bashaka rwose Dr. Kunakwanga ngo harimo abagabo bakiri abahungu ariko ugasanga si no kuba umuhungu nyine byane byo ko ari wo kwa nyina ahubwo no mu muco arakikomporota nk'umusore arakifata nk'umuntu uraho iyo mico nayo mu cyiciro cy'abantu babana vuba gikunze kuba ikibazo hanyuma mu bigiye imbere nabonye hasaho niba ruguhararukwana niba ari simbizi niba ari cyo gusaka gutestinga utuntu dushya ugasanga umugabo uri mu myaka 40 arimo arakina niba nabyita daje muri psychologie arimo arashaka kumva uko abakobwa batoya bameze ahari amaze guharura ku mukecuru simbizi urumva ko njyewe experience navugaho gato irumva ica muri ibyo byiciro abatoya bafite ibyabo kuko ntabwo nzibagirwa umukobwa twasenganye twashyingiye ari umunyamwuka tugukora ibirori nakitonda akabyo kajya kwa pasiteri ngo umugabo ngo yansabye ibintu ngo mwamuhaye umugabo w'indaya ngo arankorakora ngo nk'abakaba kikatubirasaye uyu mugabo ari bwitware gute cyabaye ikibazo gikomeye kuko twagiye kubimenya bigeze kuri umugabo arabitwaturira urumva bagiye kwa pasiteri ngo pasiteri agerageza kubaganiriza ariko n'ubundi nticyagemuka kizagaruka iwacu muri groupe twabagamo tubona kugikemura ariko ntabwo cyari ikintu cyoroshye no gufitinga kwa ya mibiri iki nacyo kiriho kandi Dr. nuza kunsubiza nacyo ntukibagirwa dufite ubucuruzi buriho uyu munsi abantu bamwe bajya dufite amaradiyo ariho uyu munsi hari abantu bise amazina atangaje bameze nk'abo bigize ababyeyi b'imiryango ariko ukabona mu by'ukuri ni ibirura biri aho ngaho biri kwisenya ahubwo ibiganiro birara ku maradiyo mu Rwanda amenshi biteye inkeke biri gusenya ingo birimo birafata umusaza w'imyaka 60 wabyumvishe kandi yumvishe imbaraga bakoresha ari za gisore arimo arajya kunywa imiti hari ibinini bari kugura uyu munsi byisha abantu benshi barwaye imigongo kubera ibyo binini utwo tubazo twose Dr. ndifuza ko wowe bimeze gute ni ibihe bibazo bikomeye biri mu bishegesha urugo ndetse tunabona ko satani ibyo yuririraho kugira ngo nyine arusenge tuzagitira ibibazo ariko mu by'ukuri ari wari uri inyuma icyo kimodoka cyagonze urwo rugo. Murakoze cyane. Ndatangira ku ijambo mu byo mvuze byose bibiri ikunda kuvuga waritekereza iryo jambo rifite imbaraga cyane bivuga ngo ubwoko bwanjye
bwishwe no kutamenya ignorance ignorance bise nta kindi kintu tuzira no kutamenya cyane cyane wagira mu rugo ugasanga hari nibintu byinshi byagusenyera bikakwangiriza urugo ari uko uze gusa kutamenya ngamucima kwa mwadutumiye tugakora kino kiganiro badukurikira akagikurikira kwa ngo nundi warufite challenges mu rugo yumve uko zimeze hari baso byinshi mwavuze byinshi nasho turi bugere nde dusubiza uko byenda dufasha ariko munyemerere yuko mvuga yuko urugo mbere yo kuvuga ibibazo urugo rugira ibyiciro bigira icyo nakita phase kandi buri kiciro cyose gifite imiterere yacyo muri iyo miterere yacyo harimo ibibazo byabyo bijyanye na cya kiciro ari nacyo ni umunsi nifata umwanya gusobanura kuruta kuvuga ikibazo ngo kimwe bibiri bitatu nitwana birangiza urugo ruzamara imyaka 40 ariko hari ibintu biri common bishobora kuvukiramo bya bibazo byose twavugaga buriya urugo rufite twabyita twabikira mu giciro bitatu by'ingo ni urugo rumwe ariko ufite igiciro hari cyambere cyitwa urugo rukiri ruto icyo twita young couple cyangwa young marriage hakaba icyo twita urugo rurimo hagati na hagati umukiciro cyakabiri nakita ngo ni middle marriage cyangwa ni middle couple hakaba n'ikindi kiciro cyitwa babandi nyine babandi bakuze yenda sindivuye ngo imyaka yo muri young couple ingana gutya yo muri middle ingana gutya igira gutya ariko naza gusobanura buri hose n'ibikiba muri iyo myaka iyo uraza no kumenyaho bya bibazo byose neze kubaza ati kucyanga ariho bigorana kucyanga ariho bikomera kuki mu ino myaka rero mbona ibintu bitangira kucurama kucyanga bitangira kugira gute mu kiciro cy'ambere twakita young couple ni wa munsi wa mbere abantu babanye ukongeraho nyine imyaka icyo twita aracyari young couple abamenye ibintu bikomeye icy'ambere ni ikintu kiza cyitwa romantic love romantique mu kinyarwanda ni no gukundwa no gukundwa kaza no kumva muri mukundwa kajanye kubera iki muri munzu umwe nyine sinzi nibuzye yankapwe ku mutsi wa mbere abasi baragiye muvuye muri hani muntu imyenda iracyari mishya amashati aracyari meza amapasa aracyakora neza saro iracyari mbese ni reka byita neza ngo bari mu isi y'urukundo ukamubwira impamvu ari ino faza nzabwo niba inanagucitse niho yaretura daje z'ubundi yandi bava umuntu w'imyaka 40 ugasanga niyo mvuge abantu baterura abantu bakora ubukwe bw'amanyanga rimwe na rimwe bagarukira ubundi kubera iki hari umuntu wabonaga wifuzaga hari umuntu wumvaga winjoyinze kumureba hari umuntu mwasezanagaho uko bantu ushaka ko ataha hari umuntu wakoraga kutari kuba se itoro naryo dukizwa bajyaga batubwira ngo tujye dushyiramo metero imwe kugira ngo social distance actually yaratangiye burakera hari ukuntu bagufite abapasiteri bakaniye n'abadiyakoni bakakubona nta muntu ugenda n'umuntu bafatanya amaboko none urumva uri muri icyo kintu uramureba amafoto y'urugure udufoto none ugeze ahantu uwo muntu uri muramura amaso yawe aho rero ni isi nziza aho nawe uranezerewe urataha agashati karamanitse uragenda agapasi yagateye mufite umukozi umwe mu rugo nta muntu uri mu nzu intebe ziracyasa neza muri iyo si niyo umuntu adreaminga ibintu byinshi muri iyo si nziza unaca no kuza etaje ariko sheri muri iranzu tuzayigeraho actually uri ahantu reka navuge gutya n'imibiri ubwayo ibigi reka mbyite gutya ibigishyushye si uko ugira gahoro ku bigishyushye gishakana rwose ugasanga yasashe neza amashuka hari abashyiraho udusego dutukura mbese ibintu byose biba biri byari byiza mukunda kuza mu rusengero mugataha muri kumwe mbese aho ngaho nicyo bita romantic love ni ukuvuga niyo mpamvu buriya binatangirwa n'ahandi muntu kujya mu kwezi kwa buki ni ukuvuga ngo bya bintu byose narotaga sinaroma nguye kuwo nashakaga aho rero biri byiza no gusengana no kubwizanya ukuri utubiriya dushyashya indirimbo nshyashya agasikirini keza muri saro nta muntu atangira kumena ibikombe ibintu byose birahari abantu akenshi hari n'igihe unagirwa n'amahirwe ku rugo bwiza abantu bakagutwera ku buryo ngewe nkora mariyaje abantu baranywerereye ibintu bimara hafi amezi ane hakaba mbona nta muntu uzatse turacyangwa utumese ibintu biba biri yabiryoshye ndetse ari nagira urufatiro rwose rwiza ndetse n'aya five languages zazo zitwaga z'urukundo aho ziba zikomunikatinga weri kuko ni naho bimeze
abajene bagenzi baraguhaye rugari baregeye hijya bandi mwakuranye mbese urimo urakora ngo wagira imana ubushobozi bwa burimo byiruka afite bice by'ibikenerwa ntago ngo ubushaka ibintu byinshi bya dream muri yo young couple rero ikibazo abantu bara dreaminga cyane ariko ntiba planning abantu bararota cyane barota barota ibintu bikomeye cyane abantu batuzaba muri America bura numva mese akabaza planning cyane bura numva twaza byara abahungu babiri n'abakobwa batatu actually ziba zi dream ariko kugira ngo abantu bicare hasi ba planning kuzabigeraho aho biraguye icyakabira ngo kiza kiba kirimo muba murabera n'abatagatifu ubuzi yuko kuko bundi uzi ko umuntu atari umwera nti wamujya utazi ko umutagatifu rega muri jambo nti wajya kumushaka in fact nta na conflict mwumva conflict nta cyabutandukanya ahubwo ni ibintu ahubwo bumva ni byandu kuva biragusekeje now muri yo phase rero ugiye kubura ubundi capo muri yang capo byagenarize muri yo phase rero hama ikindi kintu cyakore cyo cyambere is a positive ariko akazi kiri cyakabikizamo nuko muri wa munezero kwa kumenyana kwa gusabana mwinjira muyindi muri aho ngaho muri mwinjira muyindi phase yitwa gutungurwa urumva mbere waruzi uko ari ibintu byose ari hari noneho winjira muyindi sitwa gutungurwa reka mbere kuri positive ushobora gutungurwa n'ubukuri mu bintu bi positive utazi ku muntu wawe ugasanga wa muntu ajya kubona mu rusengero umukobwa buryo ugasanga kuri imana cyane ugasanga buryo ugatungurwa n'uburyo ari akuri ibintu bya mbese azi kumanajinga zi kukujera ibintu byawe ushobora no gutungurwa uburyo wa muntu uburyo umuco no kugufata mbese iyo tunguwe neza biri positive nibwo marriage igenda ushaho kugiramo imbaraga ariko akaga ni muri wa munezero ugatangira kubona indi sura iri negative ukabona uti bujya umuntu ntabwo nari twazi gutongana bujya wa muntu ntabwo nari nzi uko ashobora kuvuga gutya bujya wa muntu ugatungurwa no kufasha telefone ye kandi mwana mwasengaga ugasanga arimo arandikira umukobwa witwa Aline noneho muri young couple ibintu byose bigutunguye imvura ibikuguyeho ni nka bigutunguye bujya wajya gusanga hari konti utaruzi ibyo rero niho ujya kumva za young couples nyinshi bya bibazo babazaga rero ni ujya kubukwa ngo muri young couples mu myaka yanava mu munsi y'imyaka 10 niho divorce nyinshi zibo kuko ntago zibi kundi kuntu hari ibintu ubona ugatungurwa ukabona umuntu wazanye ugasanga nta kundi wanyu habe na gato nubwo atanze rwose impano ubireba ukabona aho rero kuko mwatindanye uratinda kakamenyekana muri fiance ntari utari bumbwire ariko utangiye gutungurwa uburyo wazi ko ubonye umuntu uzanye gusengera pafu usenga urindi rubona ntajya yiriza n'umutsi numwe utangira utungurwa rero hangaha umuntu atangira utungurwa niho rero wamuntu atabati karabaye kwa rugo naje muzi ko ari paradizo kandi byanze bikunze umuntu nibyo yavuze mama Alice umuntu abantu umenya nyuma kuzi hari ubupfo n'ubundi n'ubuki bwose rero ibyo yavugaga wajya kubonekana wowe wavutse iwanyu abantu bihirira abantu wasanze bagusongera ubugari undi uresasa ugasanga undi yabaye ahantu mu muryango w'abasudusambo bakuru n'ubwo gupfunyika no gwishayisha si wa mukunzi wese abonaga nga ujye kubona ubone umushyitsi araje nido mwayiguze ndimo navuga uwumve ahantu ibibazo byatabyagazozaga nido mwayiguze umuntu ari mwinjire buguye wihure n'umuntu ari muzitari kwisha tugende ngo icyo twa tuniganire we twahuriye anga gusa muza tugende kwingura cyayi mu rugo wahagera ugasanga ukabona za cyayi cyamukaro sejeri ya nido iri he ntabwo nyanyi habashyize ugasanga indi wanyu ntimubizi mbese muri niyo mpamvu mwumve ndashaka ko umenye sobanu ifeze sobanu bamenye no abantu gata niho watangira gutungwa n'ibintu byinshi rero ukavuga uti no urugo rurasa muhe anywe mukara mutongana ugatunga urwa ifite kadogo mwibanira gukira umusore mubana neza ejo bundi ajya kukura filimu ugasanga mwari wati canga ataha ugasanga ugatunga ejo bundi ukavuga utse mugabo rwose mu kristo wa aho mwimuke muri karitsi ugasanga abantu bose byarashukwanye ratongana yagiye ukavuga ukanyumwa bitari bishari wagarutse mu rugo kuko namukirisa uvugira hangaho
ndakadeka nanga gasuzuguro aho rero niho haba bibiri ujumbe neza wankurikiye aho ngo kwano cyo njye mu gikibazo aho ngaho haba kumenya ngo ibindi monda ndimo ndabona kuri uyu muntu wanje sibyo kuya ngo dutandukane ahubwo nuko byo kugira ngo mufashe kugira ngo ibi bintu nige kubikora icyo bita management gestion y'urugo aho nibwo tutavyaje mu rugo ni inike urugo ruri hari kuko ibyo bizagutunguri wawe durahonda haga ibyantunguri wanje hano ihuri umuntu ashobora n'uti ntubona munti uramukoze imana ngo kuri podium akagura ati uramukoze imana akubita abaniki kuko tino none ntawe kare fite umujinyi mubi wa diamond waranani no mujinyi hari ibintu byinshi byagutungura ndashaka gwereza urugero ka nkwereke urugero niho natseze gutungurwa ngwe nditandukanye uzi kujya kubona kwa umuntu mwarasenganye mwararimbanye mwaragendanye naho ntuzi ko afite umwana yabyaye umwana yene ko abakobwa basubumenya ahubwo abagabo bya tuzi kwije warabye mwana cyero cyo umusore yajya kubona kabona umwana ramutisheri nubwo ariyo tutanganiriye nene nabuza ampera azanye umwana kuba ngwereza indika maze imitsi abantu baza kumbwira imwe yo muri yankap kandi ikomeye umugore abelivinga mu bintu by'abarozi n'imyuka mibi ko bishobora kuba mu rugo bigatuma buri gihe aho yitwa tabaje umutwe w'abanyamasengesho umugabo nta nubwo ibyo bintu ntabyemera ntabyemera ko kandi bose ibi Yesu wangira wanyeka n'amaro sosiyo n'inzanga uko umugore atabutse agasanga umugore yikinza hano ubu yageze amubuza kujya gusenga sinzongere kukubona na bariya bantu umwe ntiyaranze bati ya bari mu rugo rwanjye ndabizi nukuri narayimbonye n'abarozi baroze urumva ni ka nibyo yavugaga n'abantu biruhuye nubwo ya romantique irimo ariko romantique still izazana gutungura aho rero niyo mpamvu umubona yuko muri statistique nyinshi aribwo kuko abantu bajya mu rugo avuga ati ndashaka urugo rurisa ubaje umusore se byanditswe ati mutuvuga urashaka urugo umeze ute avuga ati ndashaka urugo yarugushanyiza akarudesina neza undi agatungurwa n'imijyango akabona akaguru ka mushiki we gaciyeho ngaho akabona akaguru ka mama we gaciyeho ngaho akabona akaguru ka kavuga ati abantu biri kubazunguruka ngo baza gukora twimuke abantu biri guhanga batuzunguruka ngo bameze ibyo rero nimutegeze yuko ari ibintu ngo ni icyaha cyabaye ni joya hari ibintu byanze bikunze n'isi yawe uzatungurwa n'umubano yo tizere cyo bita gestion y'ubu ugiye kujera ibyo bintu ugiye kubyitwara ugiye gurusenya uwo mwanya cyangwa mba kimwe byanavugaga mwibanire hano byo twavuga zandi mizuru kuno nziza uyobere rwose rengeye undi utungurwe n'ubujyo ntafatika harabana mu mutwe uhorujagaraye akaba umugore udafatika n'umugabo udafatika ukanyo ngo abashyitsi bazazanga ahora mu bintu ari muri ndetse ngwereke ashinzwe umutekano muri karitsiye ashini perezida wakora ari hangaha niwe mu kazi akora rusiza akora ku wa mbere akagera ku wa gatanu nk'ubyo bintu umve ndashaka ubyo utungurwa n'ibintu byinshi akora ku wa mbere akagera ku wa gatanu akaza akajya mu nama y'umudugudu kuko ashinzwe umutekano umudugudu aba muri komite ya korari aba no mu baterankunga b'inyubako aba no muri komite zitandukanye hanyuma nyibyarenga ibyo ngibyo byose afite n'abantu biganye igasogi afite umuntu katungurwa n'uburyo ubonye noneho uyu nguyu uretse kuza gucumbika nka kagarama akajyamo nta kiri kinashinzwe ni marene w'abakobwa batanu bazakora ubukwe kuva mbese aho ari booked mu bintu hanyuma hakiyongeramo noneho hajemo n'umurimo w'imana akavuga ati noneho ngewe rero urabona ngewe ufite ivuga butumwa akakwereka gahunda ivuga butumwa nk'amezi nk'umunani ugatungurwa n'umugabo utajya mu rugo rwe aza yahaze buri munsi kubera za gahunda nyinshi ava abantu yahaze ibyo rero ibi ni kuvuga sari yari itonto babamo bigera aho ibyo bintu bigutunguye byose iyo utigishwe neza iyo faze ushinzwe kwivuyemo rero iyo faze irakomeye kuko niho hose biba bizingiye biba bigoranye kandi aho ngaho kwa kuri twawe tutanaziranye niho bujya nita yuko noneho mutangiye kumenyana by'ukuri kuko utangiye kumenya uwo ari we iminsi iratinda
itangiye kubikora kandi muri faza y'ibyo bintu bibi navugaga hamo icyo gihe cy'urukundo rwiza ariko hamo no gutungurwa uretse ko nishima no gutungurwa ni byiza ariko still ibigoye ibamo rero ibazo byicyo byo gutungurwa rero nibyo bikomeye bamwe niyo bafata ibyemezo bikomeye abandi bagafata ibitandukanye ariko reka reka ngwire nasore mu gihe ajambo rivuga nga buriya niyo bavuga ngo umufasha cyangwa umuntu ubonye ni complimentary wawe aje kukuzuza ntabwo ari copy yawe ntabwo ari copy yawe aje kukuzuza muri byo cyo tufashe ni space ntabwo ari umuntu ntabwo ari umuntu ntabwo ari mushiki wawe kuko namushiki wawe mwakuranye hari byo mutumvikanaho aha rero hasaba ko ubukiri yang binakigoye urwo rukiraho ngaho aha ngaha uratungurwa kandi mu byo bwose bitandukanye nibwo bwana byari byose byabayeho hari byo tungura byo rushaka kuba byo mu buriri hari tungwa bitandukanye byici ntari bivuga ariko njya mu minihutishe hanyuma mujya mu yindi fase ya kabiri yitwa mido mido rero yo hagati na hagati iyo bayita ngo ntago noneho mu romantic nta kibazo na bya byo ari byo gutungurwa ariko mwatungwa mwagira marriage urugo rwinjiye mu kintu cyitwa guhangana no kuri kubuzima nise docteur wenda nsobanuze kugira ngo tujye kuri iki cya kabiri ubwo iri yange wenda ugereranyije yabimara imyaka ingahe abavuga ko hagati y'umwaka umwe kugera ku myaka 10 kuko nibwo biterwa najye ariko ni hagati y'umwaka umwe kugera ku 10 uretse kujya no munsi biterwa bitandukanye hanyuma iya kabiri ikurikiraho ni yitwa yo hagati yo yitwa ngo nuguhangana no kuri kubuzima ukuri kubuzima no kwerera mwavuye mu byo mu by'amatase meza n'ibitandukanye mwavuye mu bindi byose bya bindi mwabonaga nga umuryango uraje kuko hano muri ino age abana baje muri ya romantike nyine mwarabaremye sibyo mwarabaremye kuko mwari muri romantike ni byiza mwari muri young sibyo vuga uti uraho ngaho none haje ukundi kuri gukomeye uko kuri bakwita ngo nantu mugira muri icyo bita mu rukundo bita mujya muri distraction bese mutangira kugira ibintu biba bibanyeganyije aha abana barajya muri heshuri mwumve neza ko ndi Kigali nkaba ntazo nari nubaka abakozi batangiye kwinjira mu rugo ni distraction actually iyo ntiwane iyi niba aho ngaho gatandukanye ntunabona n'umusaruro ibintu byose ahubwo urebye none kandi uri muteze ko ari kumukene cyangwa kumukire buri wese kuri revo yiwe iyi distraction irazikaza mu bitandukanye ko tubona wa mwanya twajyaga dusangira wa wundi twavugaga ko atari ko tutangiye kubura abantu batangiye kwiyubaka aha ni ya distraction aho uvuga ati okay murebere uraho ngaho yo fazira niyo ndashaka kuza kwivugaho kuko ibirimo byinshi biri bucukumbure biri ukomeze gucukumbura umuntu demwe na rimwe aha ngaho ndaza kuvuga gutya uzasanga ahantu usanga umuntu umugore akora rusizi umugabo akora rubavu mutuye kinyinyi abana mufite abana batanu biga muri secondaire hanyuma murimo murubaka inzu credit bari ku mutwe hari umurimo w'Imana ari kwahamagarira hari mukecuru muri kuvuza maze ukabona uti noneho ibingibi aho rero niyo muzabajya kubona mukabona iyo titonze hano ndashaka kuvuga neza haza ibintu byinshi bishobora gutuma couple iburizwa muri nabivuze cya gihe hagasigara breeding family hari umwana umwe wiga mu wa gatatu utangiye wananiwe kuva kunyara kuri hari undi umwana wo muri secondaire wiga mu wa kabiri secondaire atangiye guteretana n'uduhungu parenting irakenewe kandi hirya hari credit mugomba kwishyura ikibazo mwimukiye ahantu mukeneye imodoka kuko abantu mwimukiye ko nuko cyaza cyamake mukeneye imodoka ibibazo bikagenda none utitonze rero ugera ahantu ukavuga uti noneho se hano muri mido ndabigenza gute kandi umugore kugura atakaga sinakareka bampaye banjyanye gukurira hariya umukozi arigwa ku matelefone bana bibye screen ko yari yarangaye ibintu ni aho rero nabo ni handi bya abantu batangiye kuba in the reality of family ariko mu nkurikirano nkuke hano mbivuge neza uzi hari ikintu usigana gishobora kukurinda urugo rukagumaho ni uko muri ibyo bintu byose ikintu cya mbere cya priority cy'umugabo wawe cyangwa umugore wawe muri
kora akajagari kose priorité ya mbere kugira ngo urugo rusurvivinge muri yo time nuko priorité kugira ngo urugo rubashe gukora kandi ntago uri wikwepe ntago uri wikwepe birahari none se urambwira abana baragomba kujya ku ishuri ntago uri ubihunga kandi kandi hari ahantu batanze amafaranga ya yo ishu kukazi bayemere kubaka baba credit ntago uri bukwepe credit ukeneye niyo kaba kagikuma ibyibura kabageza hariye kandi mama ararwaye nyoko gukora arwaye ni uri gwicara mvuga nyoko bukwe nawe numuna bikomeye gute ngaho ngwe no mu rugo basifata igitanda mbere kiriwe cyane kiri muri ya romantic ya myaka 2 numukozi umwe mwigiraga kadogo gusa kabatekera kagira gute kandi nabwo ku murimo w'Imana kubera nabo baragukeneye wamaze gukura ubyiringiro sinibubwira abantu bantumiye kuri invitation ubwira ngo murabizi ngo yiki ngo ndi muri phase y'umubiri deja nabyo ragomba kubikora hanyuma ibyo byose bikagenda hagasigara ikintu kivuga ngo noneho how couple couple iraza aho rero nguma n'umwimerere wanyu aho rero ni hari twavugaga nibyo navugaga yuko ikintu kimwe gishora ku protecting area nuko priorité ya mbere ihinduka uwo mwashaka se birashuka ngaho aha abana barimo barira aho rwa nyingeshano z'urukundo zigero niyo nyine ibyo byabazo byose bivukira aha rero murasigara murwana ibintu byinshi ariko couple isenyuke aha ni mujya mukumva rero babagabo batakomeye cyangwa n'abagabo badakomeye hari gihe rero ibibazo biri mu rugo aba turabizi urugo ngiye kujya n'urukwepa atagiye gushaka ahandi njye nzinduka mu gitondo nshaka gahunda rugeramo nka saa tatu ibintu abana barya ibintu bitanu kuko nize gura umugabo urimo arangombe bitanu bushe kuko urimo arangombe amata buri urabona twatuntu bacuza hari kuri n'umuntu ukora isoni zirakwishe sinzi kuko nagiye guparika muri arimo aranywa amata ahantu buke namaze se kuri muranywa amata hano cyakora mbiteramo burage aragatega mukozi mba nankwera amata se iwanjye kunana mu nyinywera amata ni mwishantiye ni mu bana barira iziruzuye nta ifaza nako twari ariko ni ukuvuga ngo hari ibintu byinshi biri kuba bigongana kabone nubwo afite amafaranga ntabwo ari cyo cyo kudafite amafaranga ariko hari parenting hari ikintu cyitwa kurera nacyo kirimo kiragusaba izindi mbaraga aho ngaho cyo turimo turavuga kuri bya binabaza ngo ibibazo byo mu rugo hari ibindi burizwamo noneho wajya gupfa ubwenge ngo burangire rero icyo bita ubupfu hakaba undi mukobwa wo hanze cyangwa umugore wo hanze cyangwa umugabo wo hanze ugusubiza muri romantike akajya kubwira ati ndakwikundira aho niho abagabo ati ngo divorce zikaza aba tibazo byo mu rugati mugoro uri hariye kandi nkumve yobwe muri stress ubugisha kuri character ziragaragara yego haranu mwicara mu kadiski twumva ikiganiro niki umurize yambara ati yuganire n'umugore ko turatumva tuvuga ibi byo kuganira communication mu rugo mbaga communication nziza ati none se yitangiye ari umuriro gasozwa ari umuriro iyo communication imaze iki aho nanabyemera yuko mushobora kugena discussion z'umuriro kuko ibibazo muri under pressure muri ari no byinshi bitandukanye ariko gikomeye nuko ukipinga kubona the first one wandi mwatangiranye ibyo bitari byaza kugumya ari priority nibyo ari byo bivuga problem igibaho wa muntu mwashakanye gasigara atakiri priority ndetse n'abantu benshi bakavuga ati rero okay afite amafaranga dore kuno byenze ikiza nyerekana ko n'umugabo mu rugo nuko umugore azagasanga stock irahari yambwira papiri agasanga birahari agasanga ndimo nubwo bimeze gutya ndimo ndubaka inzu agasanga ntarara hanze nta umusora mu nzu mbese akumva namara gukemura izo bezwe zose birivuneka yuko urugo rwe rubaye established no ntabwo urugo ruba stable kuko warespondize bya bintu ubwo arugo muri bya bazo byose ruba stable kubera wa mubano umugabo bura niyo mpamvu mariage urugo barwita mu cyongereza muri ijambo bakoresha babyita ngo relationship
mbese ni relation de la chaîne pour que la wana ni ni ugu busabane se ni busa ni yo ariko burimo relation muhorana isano eh rubana ni mpamvu buri gihe urugo nugo nuguhorana nugu niyo sani koro ukaje iyo sano uvuga ngo iyo relation ngo ibi byose birimo biraza bihari ko nge nuyiduhari nawe rero hari giye tugenda umugore byakoraga bwa mbere rwagwa ngo warahindutse koma na wahindutse umugore navuze nawe komona nawe wahindutse none mukabote rero ubu turi gora n'umuntu ibintu bikabaho kandi turimo tujya mwisi irimo iraba overloaded irimo iragira ibintu byinshi birenze ibyo umuntu atekereza turi kwisi reka bari sugira bankurike turi kwisi apresha kugira ngubu kera reka bari sugira mu buryo twebwe noneho iyo muri iyo muri yo phase navugaga iri hatari kurutse ibintu byose kera wabyaraga abana batanu babiri bakajya kwiga kubaza umwe akajya akavuga ati ngiye munyihere nge nigire seraye ugasanga batatu niyo bize secondaire muri no si ya none umwana asiga kubwira ishuri ajya ati papa ndajya mu ishuri bavuga icyongereza igifaransa neza ati abandi bana duturanye bagira gutya mbese turi mu isi idusi noneho rero niyo mpamvu byabuze muri kapozo ibyo biraza urugo rukabura abantu bagasigara bagira gutya bakajya bahuza abantu za conflict zitandukanye abantu batangira kwitana ba mwana niho byari bitangira kuza batangira ko ubundi uhora ubyara iki urubyara ubyara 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 nawe umunezero ntiwaboneka mperutse ari umuntu nkora mu kazi kamwe ahantu nkora dukomfasha ibintu by'abana batishoboye hahise kuza umugore umwe araza arakomanga arasanga simpari ariko arandindira bantu bati sitaha ntabwo ari buze umunsi wa kabiri aranzindukira ageze yinjira mu biro byanjye arambwira ati urashobora kundihira umwana ishuri ese dufite na liste yaruzuye n'aba mbere nitwe twabarangiza arambwira ati amabari abunga mu maso ndamubaza none se ko murabunga mu maso ini se umugabo tumugabo arahari ini se kuki atabigufasha ati tugeze mu bana 10 n'uwo ntwite n'uwa 11 nabonye umugore ukuntu ameze nsanga n'uwo mwana mu buryo buri biologique yavuka neza kubera ukuntu umugore yarameze kwa nisema za nao ati byose bifite garuka kwa na njena byara hano bari muri hari pressure nyinshi iriho kuvuga rwo gusenga ntabwo ugisengera umugabo n'umugore mwa mufite liste y'ibyifuzo bindi kuvuga ngo mwana twongera urukundo mana tuwe kubana umunezero mana urekaraga duhe kurangiza ikibanza uriya mwana watunaniye ibyo rero kandi ntiwabihunga nicyo navugaga ngo iyi faze yitwa guhura n'ukuri kubu kubuzima ariko naza kuvuga ibintu bitandukanye ibintu by'imari ukuntu bitangaje imagine bujya wa muntu watunguwe na bya bindi utujuje bya bindi washakaga bujya imana yabonye mwabana muri ibyo bihe buri yararebye ibona urya mugore yagutoranyirije cyagira umurara udukoga two muri two dukoga twose uri murara mu rusengero yari miritegetse umva uyu niwe bazabana ibintu bikaba hot ibintu bika bigashyuha pe uyu ni buriya biratangaje imagine imana kurema ikabona uwo ni uzagushobora nubwo ufite ibyagutunguye kuri we ariko yari itegereje niyo mpamvu yavuze ngo niyo mpamvu abazungu bavuga ngo iyo byakomeye mu mategeko yandi yo hanze bavuga ngo ni contra we try 10 years ni working we get another ni byanga uzacukwawe na nyitwanye rero imana ikitegereza igasanga wa wundi umutujure bya bindi byose ushaka niwe yakubikiye none niba watubwiye ngo igisubizo no guhita utekereza kuwo mwashakanye gusa oya niwe uhinduka priority yego ni byose byari kuri priority niuza mbere ariko niwe ugira priority kuko wamugize priority bya bindi birakorohera kumenya ibyo mu managingira niwe wagaciro kuruta ibindi byose hanyuma naza kuba wagaciro kuruta ibindi byose ubwo haraza gukurikiraho iki n'amazi bayafunze ya elektrogaz n'amazi ya elektrogaz bayafunze murimo murajya kuvoma kuri kano mu gutora umurongo abana bari kurira abana babiri barimo bararabanganya imyaka
hari no wabuze nyere bare batarajya ku ishuri hari n'umukozi arabakoze bora bagenda buri muri korale bagogatse kubera umusanzu mbese bya togereye ubwo haraza ku umugore cyangwa ubwo umugore wanje cyangwa umugabo wanje niwe uherewe ho mbere niwe ngo ye kurinda cyangwa kwitaho mbere ibindi byose harakurikiraho iki kugira abana akubira ko nukurikiza ha abana mu kazi barakwirukana noneho bira bidogereye kuruta nukurikiza ha kazi uzashiduka abana babaye mayibo mu myaka iri imbere n'indaya ukutazabasha kwa managing barabageza muri ya myaka ukwiye kubatoza kantu kose nujye kukabatoza ntibari gukumba inzara babana yes rero nicyo nashaka ngo wishe kugira isubizo icyo cyazo murambaza niyo mpamvu buriya ikiri young couple ikeneye mentorship bikira urugo rushyashya nyine iyo kiri urugo rushyashya bikenewe ababafasha kugira ngo binjire muri iyo fase barayikorere plan nuko ndikoresha amahano kajya ngo ngiye kuvuga bya n'indi barayikore icyo bita family plan mwese ifamili ikaba yicaye igakora icyo bita family planning ntabwo ari byo koreza ndavuga prior fa nk'iteganya bikorwa by'urugo by'umuryango ry'urugo ubu wavuze yuko ugiye ntabwo cyakora cyakora ngira imana sanga se mama yeme Marene wanyu na pare wanyu ariko uheruka kwicara najyari na kapo nini ngo izibabwire ngo ahantu muri dore uko noneho imbere mushobora kwategura neza ibyo bihurira icyo zanjye kukubaza izo couple nyine uko ikibazo tuba muri wa munyenga umva zirahari ngo zize gufate zino young couples kuko ni ikibazo Marene wenda amahirwe ntabwo nkubeshye ntabwo ari uko ndi imbere ya kamera Marene w'umugore wanjye n'inshuti ye cyane noneho nanjye pare wanjye yambereye pare ndwo kunyomora agahinda yarazi mfite urumva ariko n'uyu munsi iyo tuganira kenshi tuganira ku by'urugo twiganira ku by'ijambo ry'imana twiganirira ibyo gukizwa n'ibyo tuganira kugira ngo uzabone za couple zikubwira muri ya fase twa ukuri kubuze kuhangana n'ukuri kubuze utari bukwe utari bugira gute haraza kabati yakosha mu mbyara mwarabishoboye uko mwaragize kandi warabyubishye mugara gufashe neza ugahita ubura ahantu hera kuko mu biro ariko nubwo amfashe neza ubona mbyibushye ubundi biryo mbirya byinshi muri restaurant sinjya hano kuko ni nubwanje ntabanje kwita ku bitabye kuko byanze ugiye mwigwicira nyine umuntu isaha muganira uhita ubona ikitagenda mu rugo urakibona uko byagenda kose uri umuntu witegereza urakibona ntare bari kuri cyaraza kuvuga atesha mwarakize uzi ko mubayeho neza Imana ishimwe ufite umwana Musa ariko ntare bugiye gutekereza kuri bya bibazo kandi nini zirahari za gufasha intoya reka mbereke nize kwesha conference ya kapo ntoya twahuye zitandukanye mbigisha umurongo umwe inya muri bibiliya kuruta indi mirongo n'ubu udusomere mbere ku rugero mpakwereke umurongo umwe ntinya hanyuma nkwereke nk'urugero kintu cyavuga cya mentorship urebe uko uryo ni ikintu kiba kiri kiremereye utakicara ngaha ngo umuntu avuge gusa no Timoteo njyawe Timoteo wa kabiri reka ndebe ukuntu avuga ngo ariko niba umuntu adatungabe cyane cyane aho mu rugo rwe aba yihakanye ibyizerwa kandi ababaye mubi hanyuma y'utizera rero niyo mpamvu nk'ubu ni ukubwira ngo even when tuticaye nk'umuryango ngo dupraningire our marriage urugo rwacu deja bibiri sivuga ngo ntidushobore kurutunga kubera mu byiciro bijya gutunga ni ukurutunga gusa ariko ari muri iyo discipline kurusasteni kuprovidingiramo n'umuntu ukubike ariyo umubi hanyuma y'utizera ni daimoni ubwo uravuga ngo ariko niba umuntu adatungabe cyane cyane abo mu rugo rwe famiye ye aba yihakanye ibyizerwa mbese ubutesha agaciro ibi byose tuba mu Kristo kandi ababaye mubi hanyuma ubwo utizera n'abapagani basanzwe uri hanyuma yabo daimoni cyangwa satani ibirango y'ibintu ubundi icyo bimanura iki ibi iyo turimo turabona kuvuga ko ni ugufasha no gutekereza ngo ibi bintu turabitegura gute niba umuntu afashe icyanditswe ndashaka nyine kubatanyuze ngo arara ngo arabazikira kuri kino kinyine umurese mwese niba umuntu afashe icyanditswe agasomana akavuga gusa agasoma ngo mubyare muruke mukwirise imana yarabwiraga abantu babiri bari ahantu bazatura biliyoni 70
bafite ifeza bafite izaba bafite ibintu byose umuntu akavuga ngo imana yarambwiye ngo tubyare tworokise kandi ntago yimubwiye yabibwiraga Adamu na Eva yabibwiye Aburahamu yaramubwira cyagira muri ngo urubyaro rwawe ruzaruhwa n'umusenyi wo ku nyanja abibwira Lot asigaye umunani ku isi ariko uyu munsi ushobora kwicara nkakubwira ngo rero kugira ngo yafaze tubibemo rwa ruguru ko rushanga ubundi si yawe irangana ite none wowe icyo wita isi yawe aho ureba isi yawe ni iyi isi yawe irajyana naho ufite utura irajyana n'ibyo winjiza irajyana na kapasite y'ibyo wize n'ibyo ibyo bintu byose birakwemerera kubyara kuzura isi nyine birakwemerera iyo si yawe irakwemerera kubyara bangahe bijyanye n'isi ufite tuva kuri ibindi bya metode we ndabaza ngi we iyo nicyo cyita planning ibira kwemera yuko cyagiye kapo imaze kuremera uri muri iri guhangana eske ibi bintu kuri yang kapo igiye family imirakura igana guhangana n'ibintu byose amazi bakoze kuko niba uzabyara umunani ukeneye n'abakozi babiri cyangwa batatu niba uzabyara icumi ukeneye actual byajyana na n'isi yawe n'abayirimo rero cyo shobora niki nicyo wabaza ngo akurikira abanze iki ikiza cyakinavugaga wa wundi yo mwongeye mukegerana muri byo ngibyo muhagara mukashaka igisubizo kibikurikiraho niba ngo habanze uwo twashakanye akurikira uwo twashakanye akurikira uwo twashakanye akurikira uwo twashakanye oya ariko ni priyo vuga priorite ntiwirengagije n'ibindi kuko ntabwo uri bureke kurera nturireke challenge ufite y'umwana ubona agiye kujya muri siko kuzatwanira kubera imyaka arimo nturi bugira atandukanye kandi ubwo umwe arimo arakwaka inkweto avuga ati ngewe ati ngende ashaka inkweto yitwa ari inkweto asigaye kugura n'izina ryayo ati ngende ashaka inkweto yitwa gutya ni kandi akagura wa mugure ntayijyane akaba ati mwete ntawe cyangwa n'umwitsa ako njye mbona wenda wenda tukira aho njye numva ni nko kuvuga ngo muri icyo cyiciro wise ngo nicyo guhangana n'ukuri k'ubuzima reka twe gutandukana donc icyo bita priorite reka twe gutakaza connection kuko nitwegerana njye nk'umugore n'umugabo ni naho bya bisubizo biri buze kubonekera njye nicyo numvise kumuha priorite kuko nibiza tugatatana umwe akiruka ke undi akiruka ukwe turi pe ubwenge dutumuro kandi kiskiza yuko ariko byari bikuye kumera kuko turimo turahiga turimo turashakisha turimo reka tugaruke ku isoko twongere twegeranye kugira ngo dubashe guhangana na reality y'ubwo buzima umwe muri nabakuru reka mbabaze ikibazo ari umusore n'ubu ni umugabo akije gushaka umukobwa aramubwiye ngo aho kugira ngo tuzarye ku manywa na ninjoro uzanyambike neza ntacyo tubwirirwe aho kugira ngo tuzabe mu nzu mbi tuzahore tuba muri nyinshi nziza ariko tuzambure ari n'amagambo umukobwa bw'umusore ndabizi neza uwabwiye umukobwa cyangwa umuhungu ni umukobwa bw'umusore bamaze kubana reka mbisubiremo aravuga ati shere aho kugira ngo tuzahore turya neza abantu mbese yashaka kumwereka ko aho kongo bawe mu buzima bwiza iba wabo mu nzu azamutungisha ubuzima bwiza bagaragarira abantu bo hanze naho mu nzu byaba byamfureho materese niko byaba rero naho ari materese hanyuma kugira ngo tuzajye mu kazu ka make ariko kabika dufite ubushobozi bwo kwishyura twe duhora tujya mu nziza tuzivemo tukwambuye duhore twimuka umugore ufite ibitekerezo bimeze gutyo cyangwa se umugabo umeze gutyo kuko nabo barahari umugore ufite ibitekerezo bimeze gutyo biri bugore kwa ngo mwicare mutegure kuko niho muzabona abantu benshi iyo bagiye gushaka ukwezi kwa buki reka nkwite gutyo bakodesha amezi abiri meza cyangwa atatu mu nzu nziza z'ibitangaza ku buryo nibuze ashobora kwikodesha ibihumbi 300 ariko mu by'ukuri afite amikoro kuba mu nzu ibihumbi 80 gusa nyuma y'amezi bagakubitwa agata bimuka abajene aba young couples barabizi ko nimva gwiye tubiziranyeho cyane dushakira ahantu heza kugira ngo muzadusure muri amezi yo gusurana ni romantike ariko nyine ibi hanyuma niba bigeze hano ho gupriyotiza ibintu ugasanga umuntu acyakubwira ati oya twiva mu nzu nziza imeze gutya niho mama yemeye yadusuriye niho dogiteri yadusuriye nitujya mu kazu ka feke nibyo nashaka gusobanura agucura niho naganaga ndi kuri ya faze bayinesha bate ni ibintu biretebura agucura nicyo nashaka kutavuga cya kabiri icya mbere nicyo navuze cyo gupriyotiza uwo mwashakanye ukamugarura icya kabiri gikomeye kuko muri reality mwemere reality murimo mwige n'uburyo muba muri iyo reality hanyuma neza uko kuri muri musohoyemo niko bivuga ukuri dusohoye uko kuri niko kuhari sibyo mukwemere ariko uko kuri munige n'uburyo muba muri uko kuri atari nyuma atari hanze uko kuri niki nashaka kuvuga nicyo rutangiye
harahantu muri iyo faze biba ngombwa yuko inyama mwajyaga buri munsi muzijya rimwe mu kwezi. Hari igihe muri iyo faze niyo mwatweraga 30,000 cyagiye mukiri byoroshye mu mezi 30 mwemera ukuri mukimukira gutwerera 5. Hari igihe muri iyo faze mwemera kuva mu nzu y'400 mukimukira mu 150 kugira ngo umuntu uko mugira hahandi. Abantu bo muri iyo faze ngo zijya zigona gute? Nuko babona iyo realite bagashaka kugumya kubaho nk'abatari muri iyo realite. Umwaka aba yabyemeye. Ya, nima mwemera, nimwemera yuko mwari mufite amatara mu nzu. Rekera ibintu byose ni ukwemera leta. Mwari mufite amatara yaka mugakotse mu 15. Ariko ari mushaka mugabanya pure. Nubwo yari. Ya, nubwo ari meza, nibyo navugaga, nicyo mvuga ngo bwa bumwe bwanyu buratuma bubafasha kuba muri reality. Mu bantu benshi mujya kuganira mwe ngo ibazo no byaturenze ibintu byakomeye ibintu naje gute. Okay. Reality hari n'ugice ufite ariko priorities. Wowe ngo hari byo navamo ngakomeza. Aya ma department yose nanoma nama yose sinayabamo. Cobora kugabanya nka muri zo kongo bana bone. Kuko hari abana batakene batari cyose cy'ibyo mufite cya stock. Mufite cyose cya parenting cyo kubarira. Bibasaba kubahoraho bibasa umva harabari muri harabugomba kora devoir harabari muri guducobigishwa n'abakozi hari harabari muri secondaire muri hari iki bintu mufatiye reality mukiga uburyo muwa muri reality buriya uzumukira urukiramende wanukira urukiramende ni ibiti bibiri ni wowe ushyira igitaho ushaka gusimbuka buriya good couple imenya aho bakira igiti mukavuga utadukiza igiti rero atura hasimbuka are rugo ruri hamwe ntibasiga mujya ngo bazabyumva zagira ngo iki ngo no live with the reality nibwo mu buzima bwanyu ariko ibyo biraterwa n'iki ibyo nyine urabona kwa kuri imana duguhaye ubushoboye ndeje zo gusura kuri ya kwa undugaruka ubuye imana ngo yugushoboye harahantu iri reality nyine uvuga uko uko kapo iba strong muri ibyo bihe nitandukana niko yemera kuba muri gushyira urusikiramende bazasimba kabo simbe ndasimba harije mba niga nkabona yuko cyangwa gususpanda kabanza gatambuka muri iyo faze ntazasubira kwiga aribyo bita ngo no kutipasa muremwe n'ubuya kandi mukaje ariko byo byatewe na inyoni y'urugo doctor ni icyo kintu tukivane muri leta y'ubuzima tukijyanye no mu buryo bw'umwuka hari ahantu muba umugore bagabo baramuroga agahora gutakira ko yati barandoga barandoga ugasanga nk'umugabo ntabyo iyo kwese nawe kubaye kandi warayo white to beauty kupe yari rambye ati umugore arabona iby'abazimu cyangwa iby'imyuka mibi umugabo ntabikozwe bigenda gute kuko hari ahantu uzajya kureba ugasanga umugore koko ameze nk'usimvuge ngo yarashize pe kandi agahora ati barandoga wenda umuntu ashaka kuba mukeka cyangwa namuzi ariko umugabo atabyumva umugabo akamugara akamubwira ati n'Imana rega yamye ngo twimuke mugabo gatakora imibaraga bati tuve mu nzu yacu tujye gukodesha iyo bigeze kuri bene ibyo bintu cyane cyane by'imyizerere ubu biri buze kugenda biri muri ya fase ya mbere byo gutungurwa iyo rikira bwaga every marriage if to do managing buri rugo rwose rufite uburyo rujera ibintu byawo haraza kubaho buriya mu rugo two buri muri turimo turije mbazo mu rugo buriya mu rugo habamo kugira umwe uva kwizima kongo mahoro aboneke cyane cyane ukabiterwa n'urukundo kongo uproteje cyane cyane uri mu kaga kuruta wowe ngiyewe niyo atabara ikibazo niyo nashaka abana biro tatari nabyo cyangwa atari byo ariko for the sake kongo wa muntu wanjye twatangiranye abe mu mahoro atuje that you can discuss it nacho rwo ati namwe sina nakunda si cyo cy'abadayimuri cyangwa iki ahubwo ni ukuvuga ngo gusa ngo iyo umuntu ambwira iki kintu niba ari ikintu kitamuha amahoro ndakora iki kugira ngo abone amahoro ibyo nibyo navugaga byose bituruka muri kwa kumvikana no gushyikirana byose bikozwe mu rukundo rwose wanabuti nange kandi batamuhaye inzara atsinzo cishwa ariko sinakubwiye ngo ukunde umugabo wategetswe gukunda kanapfa mu fazi ya gatatu y'abantu bashaje nakanyira muri hari hanyuma hari ibindi yita nono senior iyi siniya rero impamvu babyita siniya babyita abantu bakuze ubwo ni imyaka ingahe experience yo muri young hakongera experience yo muri bibito ibageza ahantu baba siniya bakajya nitwa kuba stable
ubwo ni nko ku myaka ingahe naho bavuga ngo no gutuza ubwo ni nko ku myaka ingahe hari ndamenye si myaka bitarwa n'igi ari kugeranyije mujya kunda kuva muri iyo nabo ko n'icyaje abana bamaze kurenga imyaka 18 batangiye kujya mu wundi buzima bwabo bamwe barabashatse abandi bagiye kaminuza abandi gite hariya akenshi bavuga ko ntago na press z'imyaka ko buri wese biterwa naho ngaho ariko ni from 20 to above ariko iyo ni estimation nta ntanu bafixe imyaka aho rero habamo ikintu kitwa gutuza kubaka kuva ku myaka 20 kuzamura kuzamura ntago ravuze kwa mbere ariko ambere uje anga no gutuza kubaka bavuga ngo ahangaho mugera bavuga ngo bujya Muri zo zose muri yo up downs mwagiye mucamiye misozi n'amataba bibageza rwo ngo okay nubwo tutari perfect twese nabo turi iturabire yenda hari nibyo tutana yenda ubwo amaze muri ya middle ibintu bara bacanjinga basakuza bagasakuza afata inyezo akabifata abara mbese bikagira ko batereko ibi byose byabayemo byagira ngo nyeneke ngo bujya in fact wari uwanjye niwe wanjye kuko waya ni cyaruka buti hari byinshi byari gutuma ugenda nanjye hari byinshi byari gutuma ngenda ariko why we still here aha rero babita ngo ni time ya reconciliation ni ukongera mu bwongo wa nyuma y'ibi byose naho twongera twiyegeranye turigarukane kuko hari ibintu byinshi byabatarenjinze muri zo time cyaje mwikangana mutaramenyana ugatangira gutungurwa n'ibindi cyaje mwahuye n'ibintu bikomeye bigenda mucamo atuka mukagaruka kuri anduva ngo ahangaha twagaruka ahangaha n'iyo umuntu atangiye kuba stable naho ngaho ahangaho niyo mpamvu akenshi late ya divorce kuva muri senior abari nkeya cyane nuko abantu bageze uravuga ngo niba tarabonye inzu ntayo twabonye abana niba tarize in fact hari mutangiye kwemera aho mutageze none umwana ugeze imyaka 20 kuko hari muri mido hari ikomere ka mutire mugabo wanyu uzi nshaka ako ngo bazo tumere gukita cyo gukina green card cyo muri America. Shaka ubyo tubona green card. Nta mushiki wabo muri America ti. Niyo byo gukora ko ningo zira pakira hano muri Kigali zika pakira umuko. Ukano ngo abantu bagiye muri America bahagera bagasanga none bagasanga no stress ni mese muri mido muri ni mido nyine ni mido urumva. Bagasanga kafanga anga kurusanyo. Yazindi tuti bagiye ati bagiye bagurishije inzu n'ibindi byose bagiye kwitura muri America. Akabati ningera muri America. No, wagira muri Amerika ugasangaho stress ahubwo abana ahubwo wabwira umwana utucari akamagara polisi umuntu wabuze uba Australia mba Australia akarara kuri telefone kuko ahangaha turenda kuwasarira ariko none ugeze muri senior niyo navuga uti it's okay ni wowe wanjye hano ubundi muri senior avuga ijambo rikomeye ngo mu mumeze nk'abana bavukana bujyana ku ntara bavukana bashobora gutakurana ariko bagatisha mu final mati ni wowe tuzabana muri runo rugo mwagiye kuva mu mararwana hanyuma ariko muje murasangira ikintu cyavuga cyo muri sinia hano hejuru nuko za process mwacemo mutangira kubona amatunda yazo babana mwaruhiraga muraramu babana mwakwagaga iki utangira kubona ukabona inkwaniraje ukabona utangira kubona za mbuto z'ibya bintu nuko twasaba ivinze nubwo twagowe nubwo twagize gutari ko we are celebrating za effort Satan nubwo kurana wewe uti eh ibintu n'ibyinshi stress n'ibyinshi ariko utangira kubona ukabona ngo wa bujya hari ahantu bitangiye kujya mu bitandukanye ukabona umuhungu wakuzaniye mukazana ukabona umuhungu wakuzaniye mukazana papa uyu mukobwa ukabona umwana wawe baraguye ngo napasinze nabaye captain w'u Rwanda undi akakubwira ati ngiye ni zangaha narangije naje muri Amerika ukagenda nubwo ubuzima ariko ngo ikintu kimwe bitandukanye hano bino kugaragaza match cross ariko mu bikeza cyose rero kagira ngo nankurikiye bacyumve ko ndimo nagerageza gusoza ko ngo tubone uko muza cyo nzi commentary hariya you take up in the relationship muri mido ntabwo ushobora kuri building ntabwo ushobora kuyuba yo tamenye kwirira ngo bibe priority ukayitakaza hajye kuzagaruka ukajya kwishaka hariya uzana regret uzana kwicuza donc utabyitwaye mu neza muri cyagiye cyane mugendane n'umuntu wawe
no mu gusa Finalo muramugarukira n'ibyo twavugaga abana bigendeye babandi mwari ni ushaka bose abwira cyumwe yashatse undi yagiye Spanish undi yagiye undi ndarimo akora mu Bushinwa undi ari hijya Finalo ma you need the care ukeneye wa wundi kandi ntiwamwitayeho mu gihe yaragukeneye nakoze ama mistakes hari umutumvikanyije hari ubitageze neza ariko still aho rero yo mugeze muri iyo ngiyo nibyo bitundi busaza neza yo mutabaye za casualties zajya hepfo ngo yego ngo divorce utandukane hari abo narangira baratandukanye bamara kubona ibintu atarangana ngo twigarukane bakagarukana baratandukanye ariko niyo rehete nyine ariko hose urabona hano rusuko atabimazo ariko still uko ibintu bigenda ba established bigenda mugenda mu stable mugenda mu commitment niko nibazo bigenda bi birahungaho ntubukire bizindi ngo ngo ariko se ngo nandi bose ngo barubatse mu nyarutarama ngo twacyurutse mu gatenga ngo kane ngo twarakuranye ibyo ntimwe mu kibirimo mwa muri thankful aho imana ibagejeje doctor urakoze rero nagira ngo ubwire suko hanyuma vuze ko nabibazo birimo ariko hanyuma hagira ibibazo bitewe n'ingaruka nitwayemo muzabanje muri fase muri hahandi nahariya nahariya bikanye bikurikiramo ariko still marriage nugo imeze gukimba ibyo byose still itangira neza igasoza neza yego ni nko kujya mu bwami bwo mwijo bura nimpamvu genye agakiza kujya ukizwa ukakinjenga kagitangira hagati ugatangira guhura n'ibindi bitandukanye ariko finaroma haranogira agakiza wabo ngo bujya ndenda kureba Yesu ukinjenga kagakiza wabayimo that's how marriage is niyo mu nifuriza za senior couples really be celebrating umuntu niyo mpamvu ino pressure turiho umuntu agera muri senior yego agereza icyo rwo ngo warwanye ntambara zikomeye watubaye mu ruhande ko ntabwo yo byoroshye bakwikicira bakabinywera rwose hari nibyo mutashoboye hari nje muzasanga ni umwana afirinze musange hari umwana wariye niwe nanjye na twite cyangwa n'iki that's a part of life ariko still you still together hanyuma muri zifazo zibaciyemo imana umuja n'ibibazo byose isi ifite ukuntu ihita itanga igisubizo itorero tutemererwa abantu bazabyitwaramo bati uyu munsi niba mugeze aho mutumvikana ijambo ry'imana ryo rakomeza ribahambiranye hanyuma ariko undi ari kuvuga ati ariko ubone mwarebeye kwa runaka noneho nomwe nk'itorero byamaze kutwinjirana dufite aba pastor benshi mu Rwanda no mu isi muri rusange baba divorce dufite abafite titire zose zihambaye aba bishops aba apostles baba divorce uramushyira ikibazo akakubwira ukamubwira uti njyewe umugore yananiye bla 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 bitte na fase muri mu ya bitte na nikicho muri mu ya katakwa ariko none se ntibyoroshye gutandukana ubu uyu munsi kubivuga ndabivugira ko dufite abantu benshi dukurikira taba mu Rwanda iwabo biroroshye uri tsamurutitse divorce wa nawe guhaye cyane cyane iyo haje mu kibazo cya infidelity donc wa umwe yaciye indi nyuma yo bashakanye direct bahita babahagatanya ariko no mu Rwanda iyo ni fact ifite ikimenyetso barayibaha rwose niyo mpamvu uko imyaka ishira ejo naho nsoma icyegeranyo cya divorce zabaye mu mwaka wa 2019 bimaze gukabya kandi benshi ravuga ngo nuko abantu bibohoye nyine bamenye ukuri atangiye kugana inkiko ariko nuko ni ahubwo abantu bari gutakaza umwimerere uwo rushaka icyo ari cyo nkibaza ngo iyo bigeze bene aho biraza kugenda gute mu minsi ishize nakoze ikiganiro na Brazil kuri divorce tugaragaza ukuri ko ibyo bibiri ifata ariko nanga kwinjira mu by'abantu babona donc muri RDC yatanze nyikomozo gato nkubwiye comment nakiriza abantu iziki kuzingana kuko nyine urasanga pasteur wamubwira icyo se kuburo kagenze agahita kubwira ariko nta mpamvu kumwihambiraho kuko nawe ari divorce ahita mbibona nka yanja ngo acitse umurizo ku bantu bize akamwemerwa kuri mwiza muri icyo gihe twatsumaga tutabo twinjira ngo acitse umurizo ikagira inama izindi zo kuyango nayo zicike umurizo izibeshya ngo n'uburyo bwo kuba ngo izihishe bikunde ngo hagiye kuba icyago sinzira no wumvije ibyo bintu biraza kugenda gute mu gihe uwo twabanaga muri bya bihe none yakoze ikosa riri grave
reka tuvuge ngo riri grave mu maso y'abantu koko urumva yaguci inyuma wamenye ko yabyaye atari yarabikubwiye cyangwa sahubwo mu byaye muntu abana ntiyamubyaye mbere yuko mu bana ahubwo muntu abana umugore araje avuga atari ko papa runaka kuko wende runi ni diro yakoze ku ruhande bakomeza no kumufasha rikavaringa ntibyagaragara ugiye kubona n'abamwaga hajemo ibyo ibyamubare hajemo ibyo gusaba minerivale nibwo umugabo wabonye ko minerivale babyanye ku ruhande ashaka umwana kuyigana wakomeye bizabibaza iyo bigize gutyo abisirayeli bakibaza Yesu baramubaza ariko ubundi munsi atubiye kubona hita umwandikira urwandiko akagenda abarokore bo bazajya babyitwaramo gute mu gihe habaye impamvu nyine ziri grave bizagenda gute niyo mpamvu ndagaruka cya kintu ikomeye cyitwa mentorship y'abakuru bakeneye gufasha abatoye buriya urugo nta kitari grave kitabamo ibintu byo mu rugo byose biri grave hari ntuzagera ibintu ugasanga byose ni grave bitewe n'urwego rumwe ku rundi rero ntabwo ndivuge ngo ngiye mfata ikintu cyemezo bwira umuntu ngo agire gutya ariko ndashaka gusoma umurongo umwe abantu bajya basoma birukanka buriya abakorinto igice cya 13 basobanura the real love sibyo banavuga karakteristike zazo ubundi urukundo nyakuri hari ikintu buriya ntushobora kuvuga ngo uyu muti ukiza kino kintu utarahura n'icyo kintu ngo ugikoreshe nko kuvuga n'umuganga urukundo rero kuvuga n'umuganga utagirwara cyangwa nkarwaze rero ni ukuvuga ngo mu rukundo ruri mu abakwene 13 ruri mu both side hari ibyo nge icyo runtegeka gukora ariko kuri nge nkene gukorera uwo umuturanyi wanjye uwo tubana n'umwe ngo uzajya gukunda ngo wakunda n'itonde kunda mugenzi wawe ndukwegereye hanyuma hakaba nibyo runsaba kumukorera kabone nubwo we yaba yakoze igidakwiriye rugira both side ngiye rwo arwo rutsaba gukora n'ubundi kuri wa muntu ariko akavuga ngo nubwo wa muntu yaba yakoze n'ibidakwiriye ariko hari icyo urukundo rudusaba hakavuga ngo reka amasomo yumve sibyo haravuga ngo ntabwo ni murongo ndatangira ku murongo wa kane ngo urukundo rurihangana ukagira neza ibyo nibyo rusaba nibyo ngiye mansaba urukundo ntirugira ishyari urukundo ntirwirarira ntirwihimbaza ntirukora ibiteye isoni ntirushaka ibyarwo ntirihutiraho ntirutekereza ikibi ku bantu ibyo ni byo ngomba gukora mu rukundo mbese njye mu rukundo rwanjye ndasaba kwihangana kugira neza kutagira ishyari ntirarira ntihimbaza ntirukora ibiteye isoni sinkwe gukora ibiteye isoni ntirushaka ibyarwo ntiruhutiraho ntirutekereza ikibi ku bantu ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi ahubwo rwishimira ukuri ntabwo urusebura yuko mugenzi wanjye yananiwe ari ugushimira kumenya ukuri ariko mva hakavuga ngo hajya ntirworo hano ngo rubabarira byose yego kurikira ngo rwizera byose rwiringira byose rwihanganira byose ni fact niyo twavugaga nta cyaha kitababarirwa mu rukundo mu rukundo mbese nubwo hari amabwiriza n'andi byose ibintu iyo byageze mu rukundo nta kitabaho kandi icyo nkunda urukundo ni umuti uyu muntu umukunda nkamukora ibijyanye n'urukundo bujya mba muhaye umuti wo gukira bikomeye mwari muzi kwa ngo n'imana tuyitinyuke nuko yaduhanje kudukunda se dogita umuntu atakoze divorce agahunga hari ibintu biri risk ntabwo wasanga umuracanye peteroli mu nzu ngo agiye kumenaho ngube ngo yimeneho kuko singiwe kuva muri urugo wasanga umuntu agushije icyuma cyangwa inkota ibyo ngibyo binajya mu buryo bwa justice ibyo ngibyo ntibyemerewe guhamagara inzego ukavuga uti this is the reality iriho ibyo ngibyo nibyo ngibyo nijya gukiza amagara yawe n'umwana wo mu rugo ashobora kuza akabatera nijoro njya mbona bajyanye za iwawa bashatse gutwika inzu z'iwabo n'ibitandukanye abantu bagahunga ibyo byo you save your life ibyo birumvikana ariko nabivuze yuko bibiri impamvu bibiriya muntu uve neza igikomeye rero bijya kira tugura muri divorce mwumve ikidatandukana n'icyo imana yahuje ariko ibyo abantu bihuje icyo bibiri ivuga kuri divorce ntabwo ivuga
buri muntu wese ngo nakwiye gutandukana ahubwo ivuga abi ikimana yahuje yahuje wabwirwa n'iki ko ari imana yagihuje naho rero urumva ibyo kwavuga ngo bigize bizi ariko kamem ubwo ngiye kwinjira mu bwabo hanuzi bw'ibinyoma busigaye buza umuntu nahaguruka agenewe ngo simana yari yarahuje oya nico twavuga oya vive neza rero ibintu byamaze guhuzwa n'imana bigahamwa buriya turahangaha ni ababyeyi imijyango tukicana icyo kintu tukakemeranyijwe imbere y'imana muzi jambo riva ngo iri cyangwa batatu bari bakagira icyo bemeranwa tukagikora mu izina ry'imana icyo kintu uko wagira kose mu gitandukanye abisibo niyo amategeko ya leta yo yemera guta kandi rwose n'uburenganzira bwo kuyakora neza ariko twebwe haza itegeko rirutirinze kugira ngo nubwo ubundi abantu bakutwigire gutandukana kubera ingingo n'iyi n'itandukanye ariko ikimana yahuje ntiyakagira umuntu ugitandukanye ubwo abihuje n'abahuriye mu kabari aho bihurije hose ngiye n'ibindeba nabo batandukanye nabo nibyo nimba bitandukanye ariko noneho iyo binarenze no kuba ari ibyo abapasiteri bakoze ukabuzi neza yuko icyo kintu ari imana yagihuje sitivyo spesiyali uzi impamvu nuko akenshi biravuga ngo imana atari yo yubatse iyo uwiteka atari yubatse aho bakawuba wubakira ubusa kuko imana ibihuza nuko imana y'umwubatsi nyakuri utwubatswaho kandi mfasha abantu bafite abantu ba divorce meza gupapuro byerekane gutya abantu bakirisha divorce kabyerekane gutya actually divorce ariko yenda turibunaga ne tujya no kumusozo divorce meze gutya urugo rumeze gutya buriya iyo umuntu ahuye n'undi ni nk'uwafatana agakira gukora n'agakira gukora yanze agafatanyisha gutya kora igafata buriya kujya muvugana kujya murarana kujya muri kumwe kujya bujya mu mwafatanye rero ikibazo mugiye gukora divorce rero ni ugutandukanya ibintu birimo kore hano bibi uzi kuri ugenda uragerageza ubice ariko iki kirajyana n'ikindi mbese buriya ntawe usigara wenyine hari abantu bagira ngo divorce niyo the best solution ahubwo divorce kigiye kuba ni iki ni uko ujyanye umuntu uramwikoreye noneho ikibazo ugiye kumwomekaho n'undi hano bajya nitajya no gushaka bakomekaho n'undi noneho ugasanga afite ibisate bitatu afite we afite n'uwari umuriho afite n'undi yashyizeho bikagorana rero divorce nta impamvu tutayikikiyemo n'abantu divorce ntabwo ari igisubizo nyacyo ahubwo uwaduha tugagaruka mu rukundo birivuga urukundo rukongera kubakana kandi emera ikintu kimwe uko tugenda tubikora aho ngaho niko byagira niko biduha umutekano wo kuba muri za fazi zose haba tugitangira haba dukomeje haba tugira gute kongo imana tugeze mu izina rya Yesu ariko icyo tuvuga neza urugo ni rwiza rwaca mu bitabo rwaca hatandukanye fina roma muzicara you celebrate ibyo mwaciye mu byose uvuge ngo imana ishimwe siko twari perfect ahubwo hamwe n'ubuntu bw'imana no gukomera twagombye kugura aho tugomba kugera yego murakoze ndabashimiye hanyuma nawe igitekerezo cyabaye kuri iki kiganiro turagikeneye ese hari indi topic umva washaka tuzaganiraho nyuma yuko tuzarangiza ijyanye n'urushako wumva twazaganira kugihe muri comment cyangwa se ufite contact y'imwe muri twebwe ushaka kumbwira uti nifuza kumuza tutegura iki kintu iki n'iki kandi ukaduha n'impamvu ifatika kubera ko nanone tuzapriotiza ibintu byose abamo kureba ibyangombwa n'iby'ingenzi cyangwa n'ibyihutirwa kuruta ibindi ndabashimiye ngo twabanye mu kino kiganiro nagira ngo dusoze kuri kino gice cy'uyu munsi naho utaha mana mu izina rya Yesu tugushimiye umwanya mwiza tubayemo wo kuganira kuri ibi byiciro bikomeye abantu bacamo bamaze gushaka kandi tugushimiye kuko ari wowe umwubatsi nibyo jambo dusorejeho atari wowe wubakiye umuntu uri mu cyiciro cya mbere atari wowe wubakiye uri mu cya kabiri atari wowe wubakiye n'icya gatatu aha hantu hose ngo ziratandukana rero tumaze kubona ko igikomeye ntabwo ari uko abantu baba ari abahanga baba barabyize kuko ibi bintu bisaba ko umuntu yabyize cyane abasosiyologe bakaba bafite ingo nziza nizo zakaba ari intangarugero kuko ubizi iby'imibanire y'abantu abapsikologi ndetse n'abafilozofi ni abahanga mu by'imitekerereze bakabaye bo bagira ingo nziza kuko bamenye ko batekereza ibyiza by'ingo ariko ni wowe mwubatsi w'urugo ndakwinginze abo zimaze kunanira baba bari muri cyiciro cya mbere cyangwa se mu cya kabiri cyangwa mu cya gatatu
ndakwinginze usubize ku rufatiro harabamaze umwe amaze kureba uburyo ndarebye ibumoso bituma adashobora guhuza ahubwo bari busenye kuko ravuze ngo tudahuriza hamwe arasandaza harabatangiye gusandaza dusengeye ingo zitangiye gusandara kuya ngo Imana izubake kandi dusengeye n'izitangiye gututumba hari zira ziri tutumba zimeze nk'ibirunga byitegura kuruka Imana nizi imyomuriro mu izina rya Yesu kandi Imana hari none nabamaze gusohoka harabagwa bamaze gutingwa ntibaratanga na mu buryo bwemewe n'amategeko ariko mu buri baratandukanye turasenze uwumvishe ikiganiro ndetse n'abatari bukigere kuko umukabara ntari mitagira nugarura abagabo bataye ingo mu izina rya Yesu nugarura abagore bataye ingo kandi Imana duciye umubano uri hagati y'abagabo n'abagore kugira ngo basenye ingo z'abandi hari abagore ku ruhande bari gukurura abagabo bubatse ingo uwo mubano turawuciye duciye umubano uri hagati y'abagabo bashaka gusenyera abagore biyubakiye ni uwo mubano turawuciye mu izina rya Yesu kandi urushaho kudusubiza ku rufatiro bisabye Imana mu izina rya Yesu amen.